abenshi bavuga ngo hari bagutumye ngo harufite abukorera ngo harufite iki nta muntu n'uyu numwe wantumye iyi si turimo nta kiza cyayo ndabyemera nanjye ndetse n'izi ntingo nemera ko ijana ku ijana ibi ngibi sirimo ituzanira cyane cyane izi nkingo n'iyi covid n'ibiki ntabwo ari byiza uyu munsi wakwanga kwikingiza ngo udapfa wahunga wagira igisubizo ni ikingiki si ngombwa ngo wigomeke si ngombwa ngo ugende wihishahisha iyi sirimo iratujyana hakurya hakuno ariko ni ukuvuga ngo turabacumbitse ni ukuvuga ngo iyo ucumbitse ntabwo ari wowe uhitamo ahubwo abagucumbikiye nibo baguhitiramo hari igihe umuntu yandika komenti wareba ugasanga si n'umukirisita ahubwo kubera ko umukristo nyawe uyu munsi wenda birashoboka ko navuga nkavuga nabi ariko bibiliya iravuga ngo nimubagaruze ubugwaneza hari uwandika komenti noneho agahita gutuka ku babyeyi bombi kugira ngo ubone ko iyi si nta n'imikino ifite akagusanga kuri telefone nabwo akagira gute akagutuka hahandi noneho hari uwanutse ndamubaza ariko se mugenzi wanjye kuri mubirakariramo ariko noneho hari abantu ureba ukitegereza ukavuga ngo uyu muntu ni ubwenge bw'imana ese uyu muntu ni ubwenge bwo mu ishuri afite cyangwa se uyu muntu ibintu avuze ni ubwenge bwa okazi hari abantu ureba ugasanga ubwenge akoresheje si ubw'imana si ubw'isi si ubwo yakuye mu ishuri wagira ngo ni ubwa okaziyo yaguze mu biryo ntabwo nkubeshya imigambi y'abantu byarangira igize gute ifeyirinze ariko ntabwo umugambi w'imana uzafeyiringa ntabwo umugambi w'imana uzayoba kovide ari abayizanye ari abagize gute ari abakoze inkingo njyewe inkoro ntabwo nyicinya ku bantu reka nanjye ngusuhuza udukurikiye ku Isezerano TV ni iby'agaciro gakomeye cyane kuba ugarutse ku bana natwe mu gihe nk'iki ngiki kandi twishimira kuba waraduhisemo iki gituma tugaruka kuri kamera kugira ngo natwe tugushakire ibiganiro nk'ibi ngibi dushaka abakozi b'Imana nk'aba ngaba kugira ngo baze batuganirize batubwire iby'iminsi n'ibihe twishimiye kubana na Pasiteri Emma kuri kamera murakoze cyane amakuru pasta amakuru ni meza ndashima yego rekubanza turagize imana twinjiye mu kiganiro data ndagushimye uri imana ishobora byose uri imana y'imbaraga uri umwami wacu mwiza kandi uri umurengezi w'ubugingo bwacu izina ryawe nirishimwe mwami wanjye byiringiro bizima ndagushima ko unyemereye nkongera kugera hano ku Isezerano TV nunyemerere ntabari njye ahubwo imbaraga zawe aba arizo ziganza hano simvuga ibyanjye mvuga ijambo ryawe kandi kiruta byose rigira abo rifasha rigire n'ibikomere ryomora rigira aho ribavana rigira aho ribashira maze imbaraga zawe zirusheho kuganza kandi abahinduka barusheho kuba benshi urakoze Yesu amen pastor ubushize hari ikiganiro twaganiriyeho ngira ngo kigira comment zi navuga ngo zisa nkaho zikakaye ndagira ngo uyu munsi ari cyo tuza kugarukaho nibe wabashije kubibona nawe cyetse sinzi niba nawe hari zo wabashije kubona rangije irambwira ngo impamvu abantu ari indyarya abenshi usanga bahunga urwo rukingo usanga ari abajura usanga ari indaya usanga ari abasambanye usanga babeshya usanga bagambana usanga bakora ibiteye isoni n'ibindi bizira byinshi cyane ibyo ngibyo nibyo bizababuza ubugingo ariko ubugingo ntibazabubuzwa nuko bikingisha kuko uru rukingo evode barutera mu mubiri yego ndakwibutsa uyu mubiri uzapfa n'ubundi uyu mubiri uzagira gutuzapfa bibiliya iravuga ngo ijambo ry'Imana rivuga ngo ujye utinya iki umuntu wica umubiri akica n'ubugingo ariko icyiza kikica umubiri kidakoze ku bugingo icyo ntacyo gitwaye uru rukingo rero ruraza bakarutera mu mubiri ariko niba ufite ubugingo muri wowe mu bapfa ntabwo urimo rukingo baravuga ngo na antikristo ngo waje ngo wagize gute ibiki n'ibiki ariko undi reka nkubaze vode antikristo ubundi ni inde
yovuze ngo antikristo ijambo ryitwa antikristo ubwo nuhakana kristo naho umuntu utemera kristo uwo nguwo ni wa antikristo nuko ngo iteka rero uyu munsi ba antikristo ni benshi ntabwo bari mu rukingo gusa ba antikristo ni benshi dufite abakijijwe bitwa ko bakijijwe barimo barasambana dufite abakijijwe bitwa ko bakijijwe barimo bariba dufite abakijijwe bakwitwa ko bakijijwe basubiye inyuma bajya mu businzi dufite abashinzwe utubari uyu munsi ariko wajya kumureba arabivuga ku munwa wiwe akatura akavuga ngo njyewe ntabwo nshaka kwikingiza iriya na antikristo niki ubwo buheza gundi my friend uri muzana wabanje mbere na mbere ugashaka ubwami bw'Imana no gukiranuka ese urwo rushinge rwaraje rukugeramo rukubuza gukizwa urwo rushinge rwakugiyemo rukubuza gusenga urwo rushinge rwakugiyemo rukwibagiza Imana none se urwo rushinge ni rwo rurimo rugutera gusambana nyine urwo rushinge ni rwo rurimo rugutera kunywa inzoga urwo rushinge ni rwo rurimo rugutera gucinya mu mugabo wawe nirwo ruri kugutera gucinya mu mugore wawe none se wa muririmbyi urwo rushinge ni rwo rurimo kugutera kuririmbuka nasambana none se pasiteri mugenzi wanjye urwo rushinge ni rwo rurimo ruragutera uyu munsi gukora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka narazibonye hamagaye cyangwa haraba narazibonye hari nabampamagaye ariko kiriho hano evode wenda ntangira mvuga wenda nshingiye kuri comment nagiye mbona wenda nabampamagaye cyangwa nabanyandikiye hari ibintu bibiri abantu bagakwiriye kuba bumva kandi bakanatandukanya icyambere njewe nta muntu n'uyu numwe abenshi bavuga ngo hari bagutumye ngo harufita gukorera ngo harufita iki nta muntu n'uyu numwe wantumye ngende umukozi w'Imana isumba byose mu myaka yose nabayeho mu buzima ndi impfubyi mbayeho muri ubwo buzima nta muntu n'uyu numwe nigeze mbona ngirira impuhwe uretse Yesu ubwe wenyine umunsi yaje akampa agakiza ke kubuntu nibwo munsi amateka y'ubuzima bwanjye yahindutse nemera kumukorera kuva ubwo ngubwo uyu munsi rero ndakorera Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru ntawe nkorera wundi cyo umwana w'umuntu nga nkunde cyangwa se ngo anyemere icyo ni kimwe icya kabiri nekereza kuri ya topic abantu benshi bayifasha uko itari ndetse banayumvisha uko itari hari igihe ngo hari umwana ngo iteka iyo bakorandaga yabaga mu rugo ngo iteka iyo bakundaga kumubaza bati wa mwana w'iki kintu ni wewe wagikoze iteka yarahakanaga yaba hari cyamenetse mu rugo ari we wakimennye ati ni wewe wakimennye ati hoya ese biryo ni wewe wabyibye oya mbega ngo nta kintu cyiza yakoraga ariko ngo buruko babimubazaga yarahakanaga none ngo umunsi umwe ngo aza gukora akantu keza ngo batashye mu rugo ngo basanga yafuze yatetse ibintu byose yabikoze ntabwo bari basanzwe ayimuziho barongera baramubaza bati se ni wewe wafuze hano ni nawe wanatetse kubera ko yamenyereye guhakana aravuga ngo hoya nukuvuga ngo rero hari ibintu abantu bashyize mu mutwe yabo baravuga ngo ibi bintu ni bibi tu simproma ni bibi nushaka no kubivugaho ntabwo bitaye ibyo urimo uravuga yaba ari ukujya inama nziza cyangwa se yaba ari inama mbi ni bibi dore topic yanjye ikiri hano iyi si turimo nta cyiza cyayo ndabyemera nanjye ndabyemera cyane nta cyiza cyayo yego ndetse n'izi ntingo rika noneho mvuge topic yanjye neruye ndeke guca ku mu migani kuko akenshi iyo uciye mu migani hari igihe hari abantu batirirwa batekereza hari abantu gutekereza bigora ya kumva ugaca mu migani ukubwira topic yanjye reka noneho nyivuge yego ntanje pastor Emma nemera ko ijana ku ijana
ibingi bisirimo ituzanira cyane cyane izinkingo n'iyi covid n'ibiki ntabwo ari byiza ku buzima bwa muntu yego noneho uyu munsi rero niba atari byiza bivuze ku isaha iyo ari yose igihe icyo ari cyo cyose bizagira ingaruka mbi ku mubiri w'umuntu yego ariko ngo icyo ntemera nuko bizagira ingaruka mbi ku bugingo bw'umuntu nemera ko bizagira ingaruka mbi ku mubiri wanjye ariko niba nkiranuka nkagumya kurinda ubugingo nkagumya gukora iby'Imana ishaka nkagumya kubaha Imana umubiri wanjye uzapfa ariko ubugingo bwanjye buzaba buzima iyo niyo topic yanjye nukuvuga ngo ikiraha ni ikihe rero uyu munsi wakwanga kwikingiza ngo udapfa wahunga wagira igisubizo ni iki ngiki n'ubundi uyu mubiri uzapfa yego n'ubundi uyu mubiri uzagira gute uzapfa igihari rero uyu munsi singombwa ngo wigomeke singombwa ngo ugende wihishahisha singombwa ngo ugende ugira gutya ahubwo reba ibintu bibiri umuntu agizwe n'ibice bibiri keretse nibo abantu batabyemera hari uyu mubiri nambaye uyu nguyu ntabwo ari buzabona Imana yego ahubwo undi imbere yego ari bwo bugingo nibwo buzabona Imana amen no kuvuga ngo iki Imana inshakaho Imana iranshaka kugumya kubungabunga ubugingo kugumya gusigasira ubugingo kugumya gukora iby'Imana ishaka kugira ngo ibindi byose bigire gute kugira ngo nzabasha kubona mu maso h'Imana igihari rero ni iki no kuvuga ngo iyi si irimo iratubabaza iyi si irimo iratujyana hakurya hakuno ariko no kuvuga ngo turabacumbitse no kuvuga ngo iyo ucumbitse ntabwo ari wowe uhitamo ahubwo abagucumbikiye nibo baguhitiramo sinzi niba umuntu wanga uri munyumva neza no kuvuga ngo turabacumbitse muri iyi si turabacumbitse keretse niba utabyemera no kuvuga ngo aho ucumbitse rero Niyo ugucumbikiye avuga ngo rara muri kiriya cyumba ntabwo wirirwa uvuga ngo ntabwo nkiraramo ngo iwacu twamenyereye ngo kuryama mu cyumba kibanze kandi kinini cyiza iyo gucumbikiye akubwira ngo mvira mu nzu ujye mu gikoni ntabwo wirirwa utera imigeri kuko aragucumbikiye nubyanga arakubwira ngo sohoka nusohoka imvura irakunyagira urahura n'ibibazo urahura n'intambara rero turabacumbitse icyo nicyo kintu abantu bagakwiriye kuba bamenya nuko ngo niba turabacumbitse rero uko byasa kose dufite iwacu uko byagenda kose iwacu ni he rero iwacu ni mwijuru rero uyu mubiri uyu nguye ngiye pasta emureba gutyo umeze gutya ntabwo nzajya mwijuru n'uyu mubiri Nomuruvuga ngo uyu mubiri wanje numara kubora nzareba Imana mfite undi mubiri Amen Rero uyu munsi sinibaza narebye comment ndazireba Nono hari igi ureba ugasanga hari igi umuntu yandika comment wareba ugasanga sinumukirisita ahubwo kubera ko umukristo nyawe uyu munsi wenda birashoboka ko navuga nkavuga nabi byashoboka ko navuga ngatana ariko bibiri iravuga ngo nimubagaruze ubugwaneza noneho arwandika comment nono agahita gutuka ku babyeyi bombi agahita kugira ngo ubone ko iyi si nta n'imikino ifite hari uwandika comment agahita agira gute agutuka ku babyeyi bombi icyo gihe ugahita ubona ko ishyaka arimo arwana ntabwo ari iry'Imana ni ukuvuga ngo arimo ararwana ishyaka ry'umubiri ariko ntabwo arimo arwana ishyaka ry'iki ry'Imana ni ukuvuga ngo ishyaka ry'Imana ni iki ni ukuvuga ngo Bibiliya iravuga ngo mbese imfatiro zisengwe umukiranutsi yakora iki ese yatongana ese yatukana yego none umuntu aragutuka ahandi none hagakora n'uburyo bwari bwo bwose yabona utabyumvishije neza akagusanga kuri telefone nabwo agira gute akagutuka ahandi none hari uwanutse n'abaza ariko se mugenzi wanjye kuri mubirakariramo
kurimo birakariramo bimeze bite uyu munsi wibirakariramo wabyanga wabyemera iyi si dutuyemo niko ikoze iyi si zagukanda tugira abanzi batatu ni iyi si umubiri na shetani na abanzi batatu byanze bikunze rero uyu mubiri wo urimo urakubwira utireka waretse koko ureka kuntera izo nshinge nazapfa koko ariko nubundi umubiri uzagira gute uzapfa rero uyu munsi winyumva ko njyewe ndahangaha ndimo mvuga ngo ni mugende ngo izo nshinge muzitere ni nziza igihe kizagera ingaruka zazo zigire gute zigaragare ariko si uyu munsi naravuze ngo izo nshinge ko bazitera mu mubiri uyu nguyu uzapfa kandi uzabora nje nemera ko ubugingo bw'Imana ntibuhumana nemera ko ubugingo bw'Imana burinzwe neza bukiranutse umuntu wubaha Imana umuntu agakora iby'Imana ishaka nje topike yanje ni yingiye ndabwira abantu bave mu byaha ndabwira abantu bave mu biteye isoni ndabwira abantu bave mu nzangano ndabwira abantu bave mu matiku ndabwira abantu barinda umuntu w'imbere ndabwira abantu barinda umuntu w'imbere icyakubaho icyari cyo cyose ariko uhagarara mu mana ukijijwe imana nikureba ikubonemo imbuto imana nikureba ikubonemo gukiranuka yego imana nikureba ikubonemo ikubonemo ubwiza bwayo hari ijambo riri mu byakozwe n'intumwa ibice ngira ngo ni 10 Imana isanga Petero mu nzozi ngo arangije ngo abone umwenda ngo umeze nk'umukomasi ngo ariko ngo umeze nk'inyamanswa ngo none ngiyo nyamanswa ngiza mu maso yiwe ngo arangije ngo Petero arabwirwa ngo iyo nyamanswa nayibaga arye Petero arasubiza ngo icyo gihe ni igihe Imana yari imutumyeho abantu baturutse kwa Koruneliyo w'i Kalisariya Koruneliyo yari umuntu bari bazi ko atubaha Imana bari bamuzi ko ari umuntu udakejejwe bari bamuzi ko ari umuntu utarakebwe noneho Imana ibona ko Imana y'amahoro ibona yuko Koruneliyo nibaramuka ibwiye Petero ngo najyeyo gutyo gusa atari bujyeyo ahubwo Imana iravuga ngo noneho Koruneliyo ndagusabye tuma abantu yopa bajye kwa Petero rero ngo bagezeyo mbere y'uko bagera Imana ibanza gusanga Petero iramusanga imwereka izo nzozi imwereka iyo nyamanswa mu bayuda cyaraziraga ko iyo nyamanswa igira gutiribwa n'abantu n'abayuda cyaraziraga cyari ikizira ariko Imana iramubwira ngo yibagurye cyari ikizira ariko Imana iramubwira ngo bagurye kubera iki yamubwiye ngo bagurye kandi ibizwi ko ari ikizira kandi uwakiryaga cyabaga ari ikizira umva ukuntu Imana yamusubije Petero bazo ngo kubera iki nkwiriye kurya ariko Imana iramubwira ngo umva birakwiriye icyo mumanuye ntabwo cyabasha kongera guhumana rero hari abagabo batatu bagiye kwinjira iwawe baraturuka kwa Koruneliyo w'i Kayisari ubatega amatwi umva icyo bavuga ujyeyo kuko Koruneliyo asiga yasenga Yero ndashaka kuvuga abantu bakizwe kugera ku rwego Imana batangira ubuhamya bakizwe kugera ku rwego Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru ikureba ikabona umutima wawe ntugucira urubanza ikareba umutima wawe ikabona uracyahagaze ikareba umutima wawe ikabona urufatiro rwawe ruracyahagaze wikwita kubikwica uyu munsi cyangwa bizakwicaje ibyo bizica umubiri ariko gira ikintu utinya urinde ubugingo bwawe kurusha ibindi byose birindwa ijambo rirambwira ngo nimushibanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka ibindi byose muzabyongererwa reka tubanze dushaka ubwami bw'Imana ubwami bw'Imana ni ikiburangwa ni ikibirangwa no kuba umuntu afite amahoro mu mutima iyo ufite amahoro mu mutima ugira urukundo muri wowe iyo ufite urukundo muri wowe ubana n'abantu bose amahoro iyo ufite iyo ubanye n'abantu bose amahoro ibintu byose bigira gute bigenda neza
Shobu warangiza aravuga ngo uyu mubiri wanje numara kubora nzareba Imana mfite undi mubiri. Rero uyu munsi ntabwo dukwiye gutinya ibyica uyu mubiri. Ntabwo dukwiye kutinya ibyangiza uyu mubiri. Ntabwo dukwiye kwica no kuvuga ngo niba turi mu gihugu nababwiye ngo turi abacumbitsi muri iyi si. No kuvuga ngo niba uri umucumbitsi. Imana y'ubwayo yivugiye iki? Yaravuze ngo wasiwe ugushije ishyano kuko umubagize gute akumanukiyemo. Niba umwanzi shitani yaramanukiye muri iyi si akaba ariyo dutuyemo, tuzahora tubona byinshi bibi birenze ibi ngibi tubona. Rero uyu munsi abantu nibareke gutinyisha umubiri, ahubwo nimurinde ubugingo, nimushake mu maso h'Imana, mukore iby'Imana ishaka, mukiranukira Imana, mukore mukore byinshi mutitotombana mutagishanya impaka. Kuko iki si igihe cyo kugira ngo abarokore tuze tuvuguruza ngo urareba nguriya ahubwo iki nicyo gihe cyo gushyira hamwe tugasenga Imana. Iki nicyo gihe cyo gushyira hamwe tugafatana mu maboko. Iki nicyo gihe cyo gushyira hamwe abera tugasabirana. Iki nicyo gihe cyo gushyira hamwe tugakundana mu izina rya Yesu. Anyway, nshaka kuvuga iki rero uyu munsi byo ndimo mvuga. Umuntu ufite ubwenge bw'Imana, umuntu ufite ubwenge bw'Imana yagakwiye kuba byumva. Kuko ubwenge bw'Imana bukwereka icyo wagakwiriye kuba ukora mu gihe cy'amakuba, bukakwereka aho wagakwiriye kuba unyura mu gihe cy'amakuba. Hari n'ibidasaba yuko abahanuzi baza kukubwira Imana yikakwereka ikoresheje ubwenge bwayo. Ariko noneho hari abantu ureba ukitegereza ukavuga ngo uyu muntu ni ubwenge bw'Imana, ese uyu muntu ni ubwenge bwo mu ishuri afite, cyangwa se uyu muntu ibintu avuze ni ubwenge bwa okaziyo. Hari abantu ureba ugasanga ubwenge akoresheje si ubw'Imana, si ubw'isi, si ubwo yakuye mu ishuri, wagira ngo ni ubwa okaziyo yaguze mu biryo. Ntabwo nkubeshya. Kuki? Wagira ngo hari umujyi umuntu akoresha ubwenge. Kadusome ijambo ry'Imana ivuga. Ubuzima. Nge nkunda abantu bajye basoma Bibiliya kuko nicyo kintu cyonyine kibasha kukuyobora. Yukoresheje ubwenge bw'Imana kuko ahantu hari ubwenge bw'Imana burangwa n'ubugwaneza, ukabasha kumva umuntu yavuga ijambo rimwe ukaryumva mo kabiri ukaryumva. Nuno hari n'abandi barwana intambara, hari nabo nabonye batera comment z'ibya politiki. Nge sindi umunyepolitiki, ntabwo ndi umunyepolitike, njyewe ndi umukozi w'Imana isumba byose. Reka nze ndisome ndikubwire, sibyo? Njyewe icyo mvuga, reka turebe ijambo ry'Imana hano muri Yakobo gatatu, turebe ubwo bwenge, ubundi ubwenge Imana ivuga ni ubwenge bumeze buti. Yakobo gatatu. Kadusome mu izina rya Yesu. Kaduhere ku murongo wa 13. Ninde muri mwe w'umunyabwenge kandi w'umuhanga, niyerekanisha ingeso nziza imirimo ye afite ubugwaneza n'ubwenge. Ariko niba muhorana amakimbirane akaze mu mitima yanyu, muhorana intonganya, ntimukabyiratane ngo mubeshye ukuri. Bene ubwo bwenge si bwo bumanuka buvuye mu ijuru, ahubwo n'ubw'isi, n'ubw'inyamaswa, ndetse n'ubw'abadayimoni. Kuko aho amakimbirane n'intonganya biri, ariho no kuvurungana kuri no gukora ibibi. Ariko ubwenge buva mu ijuru irya mbere buraboneye kandi n'ubw'amahoro, n'ubw'ineza, bwemera kugirwa inama, bwuzuye imbabazi n'imbuto nziza, butarobanura ku butoni kandi butagira uburyarya. Kandi imbuto zo gukiranuka zibibwa mu mahohoro n'abahesha abandi amahoro. Ubwo nibwo bwenge mvuga, buturuka ku Mana, bwemera kugirwa inama, bwemera guca bugufi, bwemera gukiranuka, bwemera kwihanganirana. Yego, bwemera kwihanganirana. Rero uyu munsi niba wandusha ubwenge wamuhugura, ariko ntiwamutaza. Rero hari ubwenge umuntu akoresha ukabona ko butavuye ku Mana, hari ishaka umuntu akoresha ukabona ko ritavuye ku Mana. Ni nka rya rindi rya Petero.
ubwo bazaga gufata Yesu Petero arabireba aravuga ati bosi bamutware yirengagiza yuko bosi batwara ari Imana abatangiye guca amatwi Yesu ati rekareka Petero ntabwo ari uko bigenda burya Petero ntugire ngo ntabwo birya yari yabipanze byo gusiga Yesu ahubwo ni ibintu biri muri kamere ya muntu Petero buri ikintu cyamubabajuze cyari cyo Petero yaragiye acugutwi kwa mbere Yesu aramubwiye ati haveva sigaho Petero rugamba rwana ntabwo ntagaru turimo turwana surw'umubiri turarwana urugamba rw'umwuka Yesu afata ugutwa arongera agira gutagusubizaho Petero arabireba ahubwo atuye umutipa nteje abantu agatinyuka njyewe nkureho ugutwi kwa mbere aho kugira ngo amfashe akureho kwa kabiri narangiza agusubiza neza abantu bene aka kageni ndagiye abyirwanire ni ukuvuga ngo icyatumye agenda ni ya kamere ya muntu tugira reaction yihuse yako kanya atabanje kwanariza ngo avuge ngo kubera icyo abikoze ni ukuvuga ngo rero no mu buzima busanzwe bwa buri munsi usanga hari abantu Baba baramize ibintu muri bo agashanga nta kindi kintu ashaka kwemera icyo yemenye ni icyo ngicyo nta kindi kintu ashaka kugira gute kwemera ariko nitwanariza tukareba niyo mpamvu nkubwiye ngo ubwo bwenge hari igihe umuntu akoresha ubwenge atukana agakoresha ubwenge ahutazanya ko guti ubu bwenge n'ubw'Imana ubu bwenge n'ubwo mu ishuri ubu bwenge se n'ubwo yavukanye base none wanareba ukabona ntabwo ari ubwenge busanzwe ukabona n'ubwenge ukabona n'ubwenge bwa okaziyo hari umuntu ukoresha ubwenge bwa okaziyo aguze nko mu buryogo cyangwa se muri tari nyota aho ngaho ariko ukareba ugasanga ariko dukoresha ubwenge bw'Imana ubwenge bw'Imana buraboneye ubwenge bw'Imana buzakuyobora bukugeze ku muryango w'ijuru niba ufite ni byiza niba tutabufite tubusaba imana imana ibuduhe mu izina rya Yesu biravuga ngo niba hari ubuze ubwenge busaba iki imana rero uyu munsi kugira ngo iyi si tuyicumbitsemo icya mbere tugomba kubaho icya kabiri tugomba kurinda imiryango yacu n'abadukomokaho bose sinzi niba unyumva neza kuko uyu munsi cy'umuntu abiba nicyo agira gute nicyo asarura turarwana intambara ebyiri uyu munsi nurwana intambara ebyiri bizagucanga urarwana intambara yo kurinda uyu mubiri ukarwana n'intambara yo gukunda ubugingo Yesu yaravuze ngo ukunda ubugingo bwe kubundutisha uwo ngo wazabubura bivuze iki bivuze yo kuba ubugingo nta kindi dusabwa nta nubwo waburinda wowe ngo ubishobore ahubwo icyo usabwa kora iki ijambo ry'Imana rivuga nukiranuka ngakiranuka ugasenga ngasenga tugakundana nkagukunda nkagusengera nawe ukansengera nkakuzamura nawe ukanzamura tuzagera kuri byinshi bikomeye ikindi cya kabiri nituguma mu mugambi w'Imana reka mbabwire rega uyu munsi ninde wabasha kugukura mu mugambi w'Imana ese ni ibyago namakuba se urukingo rwaba rwiza rwaba rubi uko rwagenda uko ariko kose ibyo ntibindeba icyo nzi cyo hari Yesu wambambiwe icyo nzi cyo hari Yesu wancunguye icyo nzi cyo hari Yesu wa haleluya hari Yesu wamaze umubabaro hari Yesu wagendanye nanjye hari Yesu wankuye mu rupfu ntabwo nigeze nkubwira njya gukizwa njyewe ubwanjye numvishe ijwi ry'Imana rimpamagara ngiye kwiyahura ngasohoka ngiye kureba umuntu umpamagaye nasohoka nkamubura nagaruka mu nzu aho nari natobye uburozi umuti w'imbeba nawushyize mu cyayi cya mukaro nagaruka ngasanga aho nari nteretse igikombe nkagaruka asanga cyamenetse yakoze ibyo ngibyo yabasha no kunkura uburozi bwica muri njyewe yabasha kubikora yakoze ibyo yabasha kubikora rero uyu munsi ntabwo uyu munsi wawe wakwirinda ngo ubishobore kuko turindwa n'Imana ishobora byose uyu munsi ntabwo wabasha kwihagararaho ngo ubishobore oya ntabwo wabishobora ahubwo iyuzuze nayo ubona amahoro iyuzuze nayo usabane nayo ukundane nayo ubundi Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru izakora ibikomeye izahindura amateka izanyuranya ibi mureke mbabwire ikintu ni mureke twizere Imana ibi byose aho bituruka biraturuka mu kutizera Imana kuko nitutizera Imana byinshi bizaducanga hari ibyo twita ibyaha
uyu munsi ari byo twita ibyaha ibindi tukihesha amahoro ibindi tukiyorohereza ariko kwizambo ry'Imana ni umurongo ugororotse ikimana idusaba biradusaba kubaha Imana gukunda Imana gukiranuka kwihana ibyaha kuva mu businzi kuva mu busambanyi kuva mu buryarya kuva mu nibwo tuzabasha kubona mu maso h'Imana umuririmbyo yuzuye umwuka aravuga ngo imigisha yo mu gakiza k'Imana kubwo ubuntu narayihawe arangije aravuga ngo nayihawe mu gihe nihannye ibyaha ntabwo icyo wakora icyo ari cyo cyose warwana intambara uvuga ngo ntiwijya icyo wakora icyo ari cyo cyose rwana intambara yo gukiranuka rwana intambara yo kuba uwera rwana intambara yo kuba uwejejwe nicyo ngicyo navuga ariko abantu tugume mu mugambi w'Imana umugambi w'Imana uzakurinda umugambi w'Imana uzakurokora abandi bazapfa ariko wowe ntacyo uzaba ni byinshi turya bihumanya ntibigira icyo bidutwara ni henshi tujya baduteza ibico ariko Imana ikaturinda haleluya ndumva ntangiye no gufashwa Pastor Emma ndafashijwe reka nkabwira ikintu Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru ntizabura gukora ibikomeye nabonye Imana izura abapfuye yageze kwaraza rikamuzura amazi iminsi napfuye iyo ngizabasha izananirwa kutuzura keretse n'ibyo tuvuga atarimwe yazuye raza keretse n'ibimwe tuvuga atarimwe yakamije inyanja itukura ariko niba wizera ku Imana uvuga arimwe yaremye ijuru n'isi igahanika ikirere nta mufasha igombye iki kirere ikaba yaragihanitse nta nkingiriho tukaba twese yisanzure tuyirimo ikaba ari yayindi yaremye umuntu ikamuhumekera mu mwuka wayo ninde wababwiye ku Imana ipfa Imana irapfa Imana ntabwo ipfa imigambi y'abantu byarangira ifeyirinze sibyo imigambi y'abantu byarangira igize gute ifeyirinze ariko ntabwo umugambi w'Imana uzafeyiringa ntabwo umugambi w'Imana uzayoba ntabwo umugambi w'Imana uzayoba inzira zoni mashando wiribiri ntabwo umugambi w'Imana uzagira gute ntuzayoba Ntimuyoberere Imana ntinegurizwe izuru uko yari irikerana n'uyu munsi ni kwikiri uko yakoraga ibikomeye na n'uyu munsi ni kwikibikora uko yabambaga amahema na n'uyu munsi ni kwikiyabamba hari ibintu bibiri dufite umubiri dufite n'ubugingo ese turinde iki Nicyo kibazo mfite turinde iki turinde ubugingo dufite umubiri dufite n'ubugingo sibyo Nicyo dukwiriye kurinda ni icyagaciro kirimo muri ibyo ni iki n'ubugingo rero ngiye icyo ndimo nibwirira abantu nshuti z'umusaraba bakundwa bene data ni murebe iby'iminsi n'ibihe bireke kubakereza mureke gukererwa mu rugendo mureke gukererwa ku bantu ngo Pastor Emma yavuze ibi ujye gufata umwanya umwibaza ugira gute wowe senga Imana Imana izakuyobora inzira senga Imana Imana izakwereka uburyo senga Imana Imana izaguhishurira ni benshi Imana yagiye yemera ko bajya mu bizira ikabibarindiramo kuko ari Imana yego twabonye Ezekiyeli isomye bo cyaba cy'umuhanuzi Ezekiyeli iyo gikurikiranye neza usanga ibyo yaciyemo bitoroshye ni byinshi byaziraga ariko Imana ibimuyoboramo kubwo kugira ngo icungure benshi uyu munsi rero kubwo kugira ngo ndokore benshi ndatinyisha umubiri kugira ngo batawutera urushinge bambuze kujya mu rusengero ariko uyu munsi aho nikingirije majije kubwiriza abantu bavuye mu byaha bagera kuvaho dukinguriye insengero nje buriya igitangaza mu rusengero ntabwo ari uko abadayimoni bavugiye mu bantu kintu buriya kinezeza kibaho evode nezezwa no kubona byibuze mu rusengero buruko nateranye mbona umuntu umwe akihana icyo kintu kiranezeza cyane rero n'ejo bundi ndimo ndashaka ejo bundi dufite umubatizo w'abantu bagera mu abo bamaje kwandikwa bagera muri 30 rero uyu munsi iyo abantu nk'abo bakijijwe bakihana ni umugisha icyo ni nacyo Yesu yadutumye twebwe ngo ni mugende mu mahanga yose mubwiriza abantu ubutumwa bwiza abemera muzaba batize kandi iyo wababwirije kuko wikingije ugakurikiza gahunda iyo ntaza kwikingiza bari ntabwo bari bunyemerere kwinjira mu rusengero hano ubwo bunyemerere ko ndikingura ubwo ntubarababwirije ntabwo mba narababwirije sibyo
ariko uyu mubiri wanje sinitaye ngo uzapfa cyangwa uzakira icyo nzi cyo nuko mfite Kristo haleluya mfite Kristo ndi muzima mfite Kristo sinzapfa mfite Kristo nzarama mu izina rya Yesu ibiteye ubwoba uko byaza bimeze gute ntabwo nta kintu bizantwara mfite umwami w'abami rubasha ubasha byose umugabo utwara abatware ni umugaba ku rugamba umugambi we ntuyoba umugambi we ntusaza umugambi we ntiwibagirana umugambi wiwe ntujye ubumenera umugambi w'Imana unyura no muri mubiri bikwica bikagukiza umugambi w'Imana buse nkubwire ngukevo umugambi w'Imana abantu nibikomeze kuri Kristo niwe buyerizima ryanzwe nabubatsi nje ndi hano kugira ngo nkubwire ngo ikomeze kuri Kristo kiranuka va mu bya tuve mu matiku tuve mu buyobe tuve mu kuvuga ibyisoni nkeya tuve mu gusebanya tuve mu matiku twubaha Imana ibindi bisigaye data zabikora ibindi bisigaye Imana izabitugezaho rero uyu munsi kuba wowe kiranuka gusa ibindi bisigaye Imana izagukorera ibikomeye ibindi bisigaye Imana izakurwanirira ibindi bisigaye Imana izakujya imbere ariko rero uyu munsi dukore ku buryo dushaka mu maso h'Imana kandi kindi igisi natangiye mbabwira ngo turacumbitse ndimo nsoza nta nubwo ndi buvuge byinshi bo reka yarageze kuvuga make ariko icyo nshaka kuvuga igisi turabacumbitse kandi iyo usoroma imbuto ku giti kigusumba wihanganira ibigutokoza wihanganira ibigutokoza kuko ntawujya arya ibitamugoye rero ibirimo biradutokoza ni byinshi ibirimo biradutokoza ni byinshi kandi kindi ndeka turebe ari abakoze kuze covide ari abayizanye ari abagize gute ari abakoze inkingo ari iki ni Imana hagati yabo ninde bizarangira atsinze Imana ninde wakubwiye Imana izatsinda nubwo ubona uyu munsi iracecetse ariko irakora icecetse iri gukora hari iceceka yumvise igaceceka ariko ikumva igaceceka ariko ikareba rero nta kizayibuza kuza gutabara intore zayo haleluya ziyitakira ku manywa na nijoro nta kizayibuza gutabara ubwoko bwayo buyitakira ku manywa na he na nijoro rero abantu mureke kuba baheza nguni muri mu idini mureke kuba baheza nguni mu idini ahubwo muba baheza nguni muri Kristo mu izina rya Yesu abantu baheza nguni bakurikiza amategeko y'idini ariko ni mureke tuba baheza nguni dukurikiza amategeko ya Kristo kuko niwe mushumba w'itorero wabyanga wabyemera Kristo niwe mushumba w'itorero rero naguma muri twe amagambo yakaguma muri twe Bibiliya iravuga ngo dusabe icyo dushaka cyose tuzagihabwa mu izina rya Yesu Imana ifite ubushobozi bwo guhindura birya biri mu rushinge ukabintera ubona wowe ko ari umuti ariko bikagera mu mubiri byahindutse amazi irabishoboye cyane nabonye rwose abantu baravuze bati uyu muntu gabo arimo aracinya inkora atinya ko bamwubikira imbehe niyo mpamvu arimo asingize njyewe inkoro ntago nyicinya nyicinya ku bantu inkoro yanjye nyicinya kuri Kristo amen inkoro yanjye nyicinya kuri Kristo nje niwe nakoreye uyu munsi byo mvuga ni ibiri clear ni ibigaragara ndakubwira ibigaragara kuko evode ibintu mvuga ni ibintu bigaragara n'umuntu umuntu wese kandi uyu munsi nabo ngabo batera comment ugiye kureba neza wasanga bari ikingije sibyo none se ubundi ko wikingije bikarangira n'ubundi ukomeza gucumurira ubusa yakire abisi bo baravuga ngo pfusha yakire utegereze niba ari urupfu ruzaza kuko n'ubundi ntuzatura nk'umusozi yakira ahubwo uharanire kwezwa buri wese asengere kugira gute kwezwa nge rero ntabwo nshinye inkoro kuva nitwa nge ibintu byose mbisaba Imana urabyumve vode mbisaba Imana byose mbibona bivuye ku musaraba
gusenga niko gukingura imiryango gusenga niko kunkorera ibikomeye ikindi cyo ngiye habanzi baranze n'ibyo nje ntabwo ndi wa muntu mfite itorero mfite abakristo mfite intama ukuri kwanjye nkukubwira nk'ukuri ntabwo natinya kukubwira ikindi mo ikindi y'ibintu bidashoboka ndakubwira nti nibishoboka njuko niko kuri kwanje rero uyu munsi ntabwo ndi hano ngo nshinye inkoro nta muyobozi wantumye nta ntuza wantumye ntawe ngibi ndabivuga nk'umukozi w'Imana isumba byose icyakabiri nkabivuga nkanje ni ibitekerezo byanje sibyo ni nako kwemera kwanje sibyo uyu munsi rero ndasoza mvuga ngo nemereje na kwijana ko nta kizi si dufitiye nabyemereje na kwijana yisi nta kiza cyayo ubona ibyayo biryohera ukabona ibi bigize gute nta kiza cyayo rero nibiba ngabo batuzanira nta kiza cyabyo ariko igihari ni iki amahitamo hari ni iki urarwanira ibintu bibiri byose bikurusha imbaraga rekura kimwe urwanira ikindi kandi cyo ngicyo kindi si wowe usabwa kukirinda wicyo usabwa ni ugukora Imana yo ibyo iravuga ngo tera intambwe imwe gusa izindi nzi guterera werinda ubugingo Imana iziture muri wowe sibyo Imana nimara gutura muri wowe irazi kora imirimo n'ibitangaza nimara gutura muri wowe bya bindi byakunaniye iraza kubishobora mu izina rya Yesu umva nkubwire umukiranutsi w'Imana uyu umwe wenyine Imana izamurinda izamuhagararaho Imana izagendana nawe Imana izamubambira amahema narabibonye evo gukiranukira Imana ni ishingiro ry'ibintu byose rero uyu munsi abantu banyumve neza ntabwo naje hano kubabwira ngo nimugende ngo mwikingize mugire ahubwo naje kukubwira ngo wowe ubwawe icara urebe ufite ibintu bibiri ufite umubiri ufite ubugingo urasabwa kurinda iki nuko ngo kugira ngo urinde ubugingo nuko n'umubiri nuko hari icyo biri gusabe kugira gute kurekura nuko ndu umubiri ubugingo buragucika rekura umubiri ubugingo bugume muri wowe Pastor Emma reka tugushimire kubwo ubwo uyu mwanya waduhaye ntekeza ko nabantu bafite ko ndi bakumvise nda abashenno naho gusobanura ibyo ashaka kwabwira kandi ibyo ubabwira ntekeza kubwo ibintu byumvikana abantu bakuye gutinya bakuye kurinda ubugingo kurenza uko batinyisha umubiri ya kuko iyo urebye twese dutinya gupfa twese dutinya gupfa kandi nanone amaherezo bikarangira dupfuye rero uyu munsi niba nkiri muzima ndanga kwikingiza kandi ndacyari muzima kandi Imana iracyansaba kuyikorera ese nayikorera gute ni gute nayikorera so rero kugira ngo nkorere Imana biransaba ko nemera nkarekura uyu mubiri niba ko kari ugupfa umubiri uzagende ariko ubugingo bwo bugire gute bube buzima rero ndumva naho ngaho nabivuzemo ni muri ubwo buryo nabivuzemo dufite ibintu bibiri umubiri n'ubugingo uko byasa kose ari kimwe kigomba kuzarokoka uko byagenda uko ariko kose ese igikwiye kurokoka n'umubiri akwiye kurokoka ubugingo mu izina rya Yesu niyo topic nashakaga kubivugamo ariko nanone nkongera nkisabira abantu abantu bakizwe nisabira abantu bakizwe birashoboka ko navuga ibitakunyuze birashoboka ko navuga ibitakunezeza kuko ntago ndi hano kugira ngo nkunezeze kuko ibi ngibi nta nubwo mbikora kubwo kugira umuntu wese ankunde cyangwa azanshime ahubwo ndeba niba navuze ibyari bikwiriye bituma data wampamagaye izina rye ryamamara rero icyo ngusaba ndagusaba niba mvuze n'ibitakunyuze mpugura mu buryo bwiza utampotaje ariko nk'iyo ufashe umuntu ukamutuka abonye nimi bitutsi biremereye vo bana kurya namenye ariko nk'iyo ufashe umuntu ukamutuka ntacyo ubumfashije nukuvuga ngo niba hari icyo ndusha mpugura niba ubona natannye nsengera nicyo bibiri yigize gute idusaba buriya mu buzima vode burani nagaruka nzabivuga buriya sinemera abantu baza kujajinga abandi buriya mu buzima ntago njya nkunda kuvuga ku bantu nzaza hano uzabimbaza ariko sinzagukundira kubera iki ndi umuntu
ntabwo ari uko nguye ko ndu umuntu ntabwo ari kwiteka nzahukorahora nkora ibintu biri perfect kuko ndu umuntu kandi kindi mu kuvuga ururimi rurihuta cyane umunsi nzaza nicare hano uriyo mudutunze zimikoro twari gihe zimikoro nazo ziba hatari gasanga umuntu bamutunze mikoro akavuga kujya gushiduka ukavuga za bavuze n'ibitavugwa ibyitaga kureye kubugize gutu kandi niko kazi kanyu namwe ubukeneye ngo mvuge iyo ntavuze ntago hashya rero abantu dukizwe tworoherane dukundane ni dukundane ibintu byose bizagenda neza kandi ni duhura tukaga ushobora no kuganira ukanyumvisha topic yawe nanjye nkayumva ugasangana na hinduka da ushobora kunyumvisha topic yawe neza utamutaje nkagira gute nkayumva imana ibaho umugisha pastor akoze cyane abagukurikira harya bagusanga ku channel yitwa umugambi w'imana TV umugambi w'Imana TV nge mba mu mugambo evo gahunda ni umugambi amen umugambi w'Imana ariko naho abakeneye ko musengana harya urusengero rubahagana urusengero abakeneye ko dusengana urusengero ruba hano kimironko igeza hano kimironko muri gare umanuka gatoya ahantu yitwa inyagatovu hepfo ya gasoko k'inyagatovu ku munara wa yateru hari naho ngaho dusengera rwose tuba turimo buri wa gatano no ku cyumweru yego ubageze aho ngaho wakubura yagu ashaka kuguhamagara yampamagara kuri 0789 77 86 06 kandi numva ari cyadasobanukiwe cyangwa se yumva wenda hari icyo mvuze kigize nawe yampamagara nta kibazo ndi tayari gusobanura ibyo mba navuze imana ibampera umugisha data ndagushima uri umwami mwiza uri umurengezi uri umutabazi wambaye icyubahiro no gukomera uri umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba ndasenze kubwa ijambo ryawe mvuze data ndagusaba ngo imbaraga zawe ziherekeze iri jambo Mwuka wera w'Imana ariherekeze kandi ndagusaba data ngo udusanguze mu mitima y'abantu bawe uduhindure bashya kandi uduhindure ibyaremwe bishya imbaraga z'ijambo ryawe zitubonekeho kandi ziduhindure zigiraho zituvana zigire n'ahandi ritugeza kuko icyo waduteganyirije no kugira ngo tuzagere iwawe ngaho rero gumya kuduha imbaraga kugira tubashe gukomerera muri iyi si ya kaga si imiruho ngaho gumya kubana natwe urakoze Yesu amen